Tariki ya 13 Gicurasi 1994 kuri iyi tariki by'umwihariko twibuka cyane ubwicanyi bwakorewe abatutsi bo mu Bisesero. Bisesero yabaye ubuhungiro bw'abatutsi bicwaga icyo gihe. Imisozi ya Bisesero iri mu cyahoze ari perefegitura ya Kibuye yahungirwagaho cyane n'abaturukaga muri komini Gisovu na Gishyita, ikaba yari iriho ishyamba rinini ry'inzitane. Mu Bisesero ni agace kari gatuwemo n'abatutsi benshi bivugwa ko bageraga ku 60,000. Mu gihe cya Jenoside hakaba harabaye amateka yo kwirwanaho kw'abatutsi mu buryo bukomeye, ku buryo bagejeje mu kwezi kwa Gicurasi 1994 abicanyi batarabasha kubameneramo. Mu Bisesero hahungiye kandi hanicirwa abatutsi benshi mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi. Abatutsi benshi bahahungiye kubera ko hari hatuye abatutsi benshi, kandi mu myaka y'1959 n'1963 ndetse no mu myaka yakurikiye abatutsi bari bahatuye bashoboye kwirwanaho mu bwicanyi bw'abakorerwaga. Hanahungiye kandi abatutsi bari bavuye mu duce dutandukanye mu makomini yaragize perefegitura ya Kibuye, ariyo Mabanza, Rutsiro, Rwamatamu, Gisovu, Gishyita, Gitesi na Mukwe yo muri Gikongoro. Bari bizeye ko nibishyira hamwe bazarwanya ibitero by'abicanyi bakabitsinda, ku buryo ndetse bagejeje mu kwezi kwa Gicurasi 1994 nta nzu n'imwe abicanyi bari batwika, nta n'inka bararya. Ku itariki ya 7 Mata 1994 inkuru imaze kumenyekana ko Habyarimana yapfuye, mu duce tumwe twa Kibuye ndetse na Gikongoro abatutsi babo batangiye kwicwa, abandi bahungira mu Bisesero. Ntibyatinze Abasesero nabo byabaye ngombwa ko bava mu mazu yabo bahungira mu misozi ya Muyira na Gitwe. Abandi batutsi bahahungiraga n'ababaga bacitse ku icumu mu bindi bice baturutse za Mubuga kuri Kiliziya, Rwamatamu, Gitwa, mu mujyi wa Kibuye, Rutsiro, Kayove n'ahandi hatandukanye. Bahabaye igihe kinini bahangana n'ibitero by'abicanyi bakabitsimbura, ndetse bakivuganamo bamwe mu bicanyi bakabambura n'imbunda nubwo babaga batazi kuzikoresha ngo zibe zabafasha kwirwanaho. Amateka y'Abasesero mu kwirwanaho yarakomeje igihe kinini, barwana n'abicanyi bafite intwaro zitandukanye zirimo imbunda, mu gihe bo bakoreshaga inkoni, amabuye, amacumu n'imiheto. Abatutsi baturukaga muri Gisovu na Rwankuba, iki kikaba ari igice cy'Abisesero ya ruguru, barwaniraga ku misozi ya Muyira, abandi bagateranira ku musozi wa Gitwe uherereye mu gice cyo hepfo cy'Abisesero, bakaba ariho barwanira n'ibitero by'abicanyi. Uburyo bakoreshaga bwari ukwiroha mu bitero by'abicanyi, bakarwana nabo nubwo hari abicwaga muri bo, ariko nabo bakagira abo banesha, abicanyi bagacika intege bagahunga, cyane ko bamwe babaga bambuwe imbunda zabo. Ibitero by'interahamwe bigitangira ku itariki ya 7 Mata 1994, abatutsi bo mu Bisesero bishyize hamwe bamenyagaho ibitero biri buturuke, bakajya kubihagarika bakabibuza kwinjira mu Bisesero. Mu gitondo y'abicanyi bazaga, abatutsi babaga bari ku mpinga z'imisozi bakabatera amabuye, yamara kubashirana bakamanukira rimwe bose uruvunge babasanga, kugira ngo batice abagore n'abana cyangwa bakabarira inka. Ibitero byaturukaga ahantu hatandukanye muri komini Gisovu, Rwamatamu, bikazamukira kuri Ngoma muri komini Mubuga, ibindi bigaturuka kuri komini Gishyita. Nubwo ibitero byabaga biturutse muri ibi bice, abicanyi babaga babigize bo babaga baturutse mu makomini yose agize perefegitura ya Kibuye ndetse namwe mu makomini yari agize Gikongoro. Kubera iminsi yari ishize abatutsi bo mu Bisesero bahanganye n'interahamwe zarananiwe kubica, kugeza mu mpera z'ukwezi kwa 4 kose, abayobozi barimo wari prefe wa Kibuye Kayishema Clement n'abandi bandikiye ibaruwa wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu witwaga Edouard Keremera, wanavukaga ku Kibuye, bamusaba ubufasha bwo kwirukana inkotanyi zari mu Bisesero. Icyo gihe abatutsi babise inkotanyi ngo zinjiye mu Bisesero zirirwa zihungabanya umutekano w'abaturage. Minisitiri Edouard Keremera nawe yabemereye ubwo bufasha ndetse abizeza ko agiye kubushaka, maze nawe abisaba uwari umukuru w'ingabo muri Gisenyi na Kibuye, Koloneli Anatoli Nsengiyumva, batangira kubitegura. Mu byumweru bibiri byose abicanyi babimaze bategura uko bazarimbura abatutsi bari barahungiye mu Bisesero. Ubwo hari ku wa gatatu tariki ya 13 Gicurasi 1994 niwo umunsi wabaye itariki ya mbere y'ibitero simusiga byaje mu Bisesero bigizwe n'abasirikare bo mu mutwe warindaga umukuru w'igihugu n'abandi basirikare babaga barahunze urugamba. Interahamwe zivuye mu bice bitandukanye n'abicanyi babimenyereye bavuye mu Bugarama muri Cyangugu, Gisenyi, Ruhengeri ndetse na Gikongoro. Kuri iyi tariki ya 13 Gicurasi 1994 mu masaha ya 3 za mu gitondo nibwo ubwicanyi bwatangiye, bugeza mu masaha 11 n'igice z'umugoroba, barashe abatutsi, babateramo grenade n'abandi bicanyi bakoresha intwaro gakondo. Iki gitero cyari akaga kaguye ku Basesero kuko imirambo myinshi y'abana, abagore, abasaza yose yuzuye kuri iyo misozi. Iki gitero cyaciye intege cyane Abasesero,
kandi kibicamo benshi. Bivugwa ko uwo munsi hishwa abatutsi barenga 30,000. Uwo munsi ubwicanyi bwahagaze ahagana mu masaha 11:00 z'umugoroba, abicanyi bahuriye ahitwa ku cyapa hagati ya komini Gishyita na Gisovu, bategura uko ubwicanyi bwagombaga gukomeza mu gitondo. Aho ku cyapa, Eliezer Niyitegeka yafashe umwana w'umukobwa amukuramo imyenda amufata ku ngufu imbere y'abandi bicanyi, ahita mujugunyira interahamwe ziramutema. Abicanyi bongeye kugaruka bukeye bwaho nabwo barica, hasigara abatutsi batagira no ku 10,000 kuri iyo misozi yose. Ababashije kurokoka ubwo bwicanyi batangiye kubaho bihishahisha mu bihuru, ndetse no kwirirwa birukanka mu misozi bahunga interahamwe nazo zibarasa umugenda. Abakomeretse abicanyi bakaza kubahigisha imbwa. Abenshi mu bari ku isonga ry'ubwicanyi bwabereye mu Bisesero no mu bindi bice bimwe na bimwe bya Kibuye bahamijwe icyaha cya Jenoside, abandi baracyashakishwa. Nubwo kuri iyi tariki hazirikanwa cyane ubwicanyi bwakorewe Abasesero mu bindi bice bitandukanye by'igihugu, kuri iyi tariki abatutsi bari bakiri kwicwa by'umwihariko mu bice FPR Inkotanyi yari itarigarurira.